Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Umunezero mwinshi tuwukomora kuri wowe, ni wowe duha kwihanganira ibigeragezo n'amakuba by'ubu buzima, ni wowe dufata ikiganza tukabasha gutera intambwe, kandi ni wowe duha kwihana nyakuri kandi ibya kera bikaba birangiye, ni wowe duha gukoresha igihe cyacu neza gisigaye, kuko icyarangiye tuba twaragikoresheje nabi. Kandi mu gihe cyose twicaye turimo kwiga ibyanditswe byera, wasezeranye yuko ubyiga adashakamo amasomo yo gutsindisha abandi, adashaka kwishyigikira intege nke ze, ahubwo ashaka guhindurwa naryo, iryo jambo tuzahuriramo n'uwaryandikishije. Ngwino ubane natwe rero kandi tubone ubwiza bwawe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo uhanganye n'imyuka mibi wizarire. Uhanganye n'iki? N'imyuka mibi wigira gute? Wizarire. Bibiliya mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 18, Ibyahishuwe igice cya 18, Bibiliya ivuga ibyirimbuka rya Babuloni. Mbere na mbere habanje kubakwa umunara w'i Babeli. Cyari ikintu abantu bubakiye kugira ngo barwanye Imana, barwanye gahunda yayo. Aho kuyoboka Imana, abantu bayobotse Nimurodi. Iyo Babeli yarahirimye, Imana yarabihiritse. Ariko igitekerezo cyo kubaka umunara wa Babeli, kuko yari ipica, bwari ubwenge bwa Satani yari yateguye, yarongeye yongorera abantu b'i Babuloni. Ise wa Nebukadineza yubatse Babuloni, ayigira umujyi ukomeye cyane, ndetse atangiye kubona acitse intege, afata umwana we amutoza urugamba. Igihe kiza kugera, Nebukadineza igihe yazaga gutera Yerusalemu, atashye yahawe amakuru yuko papa we yapfuye. Nebukadineza rero yaratashye, ajyana iminyago n'ibikombe byo mu nzu y'Imana. Nebukadineza abigejeje iwabo ahinduka umwami. Arangije Babuloni rwose arayivugurura, irakomera, kugeza ubwo yageze baravuga ngo ngiyi Babuloni yanjye ikomeye, nta kuboko kwayihungabanya, ndetse n'imbaraga zo mu ijuru ntizayinyeganyeze. Iyo Babuloni rero yabaye umwanzi ukomeye w'abana b'Imana. Ariko Imana mu buryo bw'amarenga mu gitabo cy'Ibyahishuwe, Imana yerekanye ko ubwoko bwayo buzaba buhanganye na Babuloni, ariko ntabwo izaba imeze nka Babeli ya mbere twavuze, nta nubwo izaba imeze nka Babuloni yo mu gihe cya Nebukadineza. Iyi Babuloni yo yitwa Babuloni igize gute? Ikomeye. Hano umurongo wa mbere, hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Amen. Mu magambo make, bitewe n'umwijima wa Babuloni, isi izaba igoswe n'umwijima. Ariko umurongo wa kabiri, Bibiliya ikavuga ngo arangurura ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abaki? Ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Kuko amahanga yose yanyoye inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Umurongo wa kane, numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimugire gute? Musenge. Biratangaje yuko Babuloni ivugwa ahangaha ihindutse icumbi ry'abadayimoni, kandi akaba ariho harindirwa imyuka mibi ndetse n'ibisiga byangwa. Ibi bintu bitatu ni ibintu umuntu wese uri ku isi agomba gusobanukirwa. Ese icumbi ry'abadayimoni ni Babuloni gute? Ese iyi Babuloni ubu tuzagende tujye muri Iraq mu birometero 300 uvuye i Baghdad, aba ariho tuvuga ko ari Babuloni? Reka da. Babuloni iriho uyu munsi wa none ni imisengere ifata iby'Imana ikavangamo ibya politike, igacomekamo n'ubupfumu, inkono ikaba gatogo. Iyo niyo Babuloni. Kandi amadini yose yanze ijambo ry'Imana nk'umugenga nyakuri wayo. Amadini yose yangiye Mwuka Wera ngo abinjizemo amategeko y'Imana, Imana ihindura ubuzima bwabo. Abo nabo barahamagarirwa muri Babuloni.
ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko uyu munsi wa none nta muntu wari warimbuka bitewe n'uko asengera mu madini atandukanye ya Babuloni, kuko Imana iracyafite gahunda ivuga ngo bwoko bwanjye nimugire gute. Kubw'ibyo rero muri Babuloni Imana ifite y'abantu, iyo barimo gusenga abantu abo ngabo baravuga bati hoya ntago nsenga umuntu. Iyo barimo gusenga amashusho, iyo barimo kwanga ijambo ry'Imana, iyo abantu barimo kuyoborwa n'inyigisho zorohereza kamere, hari abantu baba bicaye mu madini atandukanye babwira Imana bati Imana ibi bintu ntago mbyemeye, umfashe, ahantu nahaje nshaka kuruhuka, ahantu nahaje nshaka gusenga, ariko ibi bintu birimo kwigishwa aha ndumva umutima wanjye utabyemeye. Imana ifite abana bayo mu madini yose atandukanye, ariko ikizaranga yuko bashaka kuba abana b'Imana koko, igihe kizagera Yesu avuga ijwi abararike, kandi buri mwana we wese uzi ijwi rye azamwitaba. Yesu rero yiteguye guhamagara abantu bakava muri Babuloni. Ariko se Babuloni yigisha ibiki? Babuloni iteye ite? Hari amagambo nshaka kuvuga asobanura ibyahishuwe igice cya 18 umurongo wa mbere kugeza kwa 4. Ni igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe. Abagifite murareba kuri page 534, page 534. Hano banditse ngo iki? Umurimo w'inyigisho zo gukorana n'imyuka mibi. Igika cya kabiri cy'umurimo twagaragarijwe mu murongo wa 2 kiri mu nzira yo gusozwa kandi bidatinze kizarangira binyuze mu murimo w'imyuka mibi. Ibyo mu byahishuwe 16 umurongo wa 14 bita imyuka y'abadayimoni ikora ibitangaza. Biri gukora mu ibanga nyamara mu buryo bwihuse, birimo birashakira inzira mu matsinda y'ibyiyobokamana yavuzwe haruguru. Mu magambo make, imyuka mibi, imyuka itatu isa n'ibikeri. Ibi bintu byose twasomaga, abadayimoni, icumbi ry'abadayimoni ndetse n'imyuka mibi, batubwiye hano yuko biboneka mu matsinda y'ibyiyobokamana, ni mu madini atandukanye. Kubw'ibyo rero ntago Babuloni turi bujye kuyishakira mu kabari, ntago Babuloni turajya kuyishakira mu nzu ibyinirwamo, ahubwo Babuloni turayihigira hehe? Mu madini yanze ijambo ry'Imana, kandi ayo madini akaba afite iturufu yitwa ibitangaza. Kandi mu byashuwe 18 baratubwiye ngo ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga bigize gute byango. Kandi iyi myuka mibi y'abadayimoni kimwe mu bintu ikururisha abantu harimo n'ibitangaza by'ibihimbano by'ibinyoma. Uyu munsi ndagusaba ngo ukoreshe ubwenge bwawe cyane, kuko vuba bidatinze ibi bintu turimo kwiga amahitamo yawe agiye kubihitamo. Hano barakomeje barandika ngo ikintu kimwe gikomeye mu biranga umurimo w'imyuka mibi muri iki gihe ni umwambaro w'idini yambaye. Imyuka mibi yambaye umwambaro w'iki? W'idini. Hano barakomeje barandika ngo nubwo iyo myuka mibi iba yihishe mu mugongo, amahame nyamukuru yayo iyo imaze gushyira imbere ku rwego rukomeye kugeza ubu, muri iki gihe ishaka kwigaragaza nk'ikwiriye kubahwa nk'andi matsinda abwiriza iby'iyobokamana mu gihugu, mu mvugo ijya kumera nk'iy'abarotodogisi ndetse nk'abandi bakristo bose b'umwimerere. Inyigisho z'imyuka zivuga ku cyaha. Abantu bafite imyuka y'abadayimoni nabo ushobora kujyaho barimo kwigisha, ukumva babwiye umuntu ko gusambana ari bibi, ukumva babwiye umuntu yuko kwiba ari bibi. Imyuka mibi nayo yigisha ku nyigisho z'icyaha. Ikindi kandi imyuka mibi nayo yigisha ku bintu byo kwihana, ariko bigisha kwihana kwa nyirarureshwa. Jya kubona ukabona umuntu ahagaze kuri televiziyo, jya kumundeba ukuntu ajyaga ikuzimu. Naragendaga nkajya mumva, najya mumva nkaryamamo nkisanga ndi mu isoko ryabaga ikuzimu, ariko Imana imbabarire ndihannye. Sema amena, amena. Fata ikiganza cyawe ugishyire mu kiganza cya pasitoro akagishyiramo. Nirukanye imyuka mibi mu izina rya Yesu. Ndasunitse, ndahiritse, ndabomborekanyije, ndashwanyuje, njyanye ikuzimu, faya, ndatwitse. Abantu baraho bagahita bavuga ati dore umupasitoro w'igitangaza. Imyuka mibi nayo yigisha inyigisho zo kwihana, ariko ntabwo ari ukwihana ngo umuntu atandukane n'icyaha. Imyuka mibi ifite umurimo wo guhongerera
nabo bafite uburyo bavugamo bacurikamo ko Kristo arimo guhongerera, ndetse no kugakiza kabonerwa muri Kristo. Imyuka mibi nayo ikigaragaza yuko nta handi umuntu yakirira uretse muri Yesu Kristo. Ariko murumva ukuntu imyuka mibi urugamba ruri imbere yacu rukomeye. Ibi bintu turimo kuvuga ni ibintu bikomeye biri mu nyigisho twajyaga dutangira ku ruhimbi. None imyuka mibi nayo yamaze kwinjira muri iyo tekinike. Mbese imyuka iramutse yifubitse umwambaro nk'uyu w'ibyivuga, niki cyayibuza gucengera mu madini hafi ya yose ya Gikristo? Twerekanye ko ishingiro ry'imyuka ari ukudapfa k'ubugingo nk'inyigisho shingiro mu ndangakwemera y'amatorero hafi ya yose. None se niki cyakiza abakristo ntibashukwe n'iyi mbaraga yayo iyobya? Ahantu hose idini ryose uzajyamo ugasanga inyigisho y'uko abapfuye bamera barayicuritse. Umunsi umwe twari ahantu twagiye gushyingura, hari abantu bo mu idini rimwe ntavuze bari barimo gutera rwose, bari barimo kuririmba, ari umuririmbyi wabo wapfuye. Bari bazanye za gitari, bari bazanye ibintu byo gucuranga ku irimbi, bacana sonorizasiyo, barangije ibintu biragenda biraryoha mu rwego rwo hejuru. Nagiye kumva numva hashize akanya, narabirebye nyoberwa ibyo ari byo, nkaza mbona nkabona umuntu akaraza ijisho rihindutse umweru, nyoberwa ibyo ari byo. Hashize umwanya uwari urimo gushyinguza arangije arababwira tumva ati muririmbe mugabanyije urusaku gakeya. Bagabanya amajwi, abarira bararira, abandi bararirimba barihanagura amarira, ubona abantu bose rwose batuje. Arangije agenda ababwira kuzamura ijwi, kuzamura ijwi. Barangije bariyokera cyane, ahita ababwira ngo amagare ya Eliya yaraje gutwara uwo muntu upfuye akiri ku irimbi. Iyi nyigisho amadini ya kirokore yayikuye muri kiliziya, aho bavuga ko umuntu upfuye aba adapfuye neza. Isilamu inyigisho y'uko umugore uzaca ku irimbi, yaca ku irimbi ngo agomba gusabira umugisha bari mu irimbi, ngo ko kubasabira amahoro yabo, ngo amahoro y'abari mu irimbi ngo ni nayo mahoro ye. Ugomba guca ku irimbi ukagira ibintu uvuga kugira ngo usabire umugisha abari aho. N'uyu munsi wa none muzabyumve ahantu Korowani irimo kuvugirwa, iyo bagiye kuvuga Muhamadi yarapfuye kera mu mwaka ya za 670 Muhamadi yari yarapfuye. Ariko iyo bagiye kuvuga izina rye baravuga ngo Imana imuhe amahoro. N'iki? Nta mahoro n'imigisha Imana igitanga ku muntu wavuye ku isi. Ikintu rero gihuza imyuka, ikintu kizakubwira amadini arimo gukorerwamo n'imyuka, inyigisho y'uko abapfuye bamera iwabo ntago baba bayizi. Ubu se hano imbere yacu nitubafite tujya gushyingura, twava gushyingura umuntu agahita aza agakaraba atigeze afata n'igitiyo, abarimo gukaraba ikize rutankurikirana ndacyafite iminsi yo kubaho. Hano hari abantu bafite amafamiye, iyo bapfushije umuntu biyogoshesha bose. Pawulo yaranditse aravuga ngo ndabandikiye ngo tutamera nka babandi. Babandi bari bande? Bari abantu bafite imihango ya gipagani iherekeza umupfu kugira ngo urupfu rwe rumukurikire rutazabagarukaho. Abadivanisiti umunsi wa 7 umuntu asigaye ahagarara imbere y'isanduku, umugabo we yapfuye. Sheri wanjye nubwo utarimo kunyumva ariko ndabizi turi kumwe, naragukunda urabizi, ariko bibaye ngombwa ko dutandukana akihanagura amarira nta kundi. Ariko ujye uza kunsura, dore nta hantu nsize. Abantu barangiza baturiya mu mama yarababaye rwose, n'agahinda kenshi. Ntabwo ari agahinda afite, ni ikibazo cyo kutamenya amahame y'ibyo twizera. Harabura gato ngo mujya gushyingura umuntu muvuge ko nawe agiye mu ijuru. Inyigisho y'uko abapfuye bamera niyo nyigisho y'urukingo rugomba kurinda itorero kugira ngo abizera bacu batavangira. Nimwicare musubire mu bitegura kubatizwa, mwongere muyige. Umuntu yapfuye nta kintu aba kigize gute? Abakize.
ubu hari abantu barimo kujya kwaka akazi bakakabura, hari barimo kujya kwiga amashuri bikanga, barangiza bakababwira batumva sogokuru wawe urabizi yishwe n'icyaka aho yagiye, wabona bano mu birunga nta wamenya, jya ugenda ukandagira agace utazamukandagira umutwe, kandi buriya kuba nta kintu murimo gukorera musaza muzabona ishyano. Ubu dufite abantu barimo guterekera ariko bakabifatanya n'amateraniro mu mibyizi. Nta muntu n'umwe wapfuye ushobora kugaruka ngo agutere cyangwa ngo agaruka kurwanirire cyangwa ngo agaruka guha umugisha, ntibibaho. Bibiliya iravuga ngo iki? Murebe Bibiliya zanyu, igitabo cy'umubwiriza. Umubwiriza, ijambo ry'Imana riratangaje, ndabinginze cyane murishakire umwanya. Umubwiriza, abahageze ni bande? Harimo abantu batazi naho igitabo cy'umubwiriza kiba. Mubwiriza igice cya 9, Mubwiriza 9 umurongo wa 4, ufatanya n'abazima bose abagifite ibyiringiro, kuko imbwa nzima iruta intare ipfuye. Abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bagize gute? Ntacyo bakizi, kandi nta ngororano bakizeye, kuko batakibukwa. Urukundo rwabo n'urwangano rwabo n'ishyari ryabo byose biba bigize gute? Niba waragiranye ikibazo na so, ukakigirana na sokuru, ukakigirana na nyogokuru wawe, ukakigirana na nyoko bukwe, iyo apfuye biba birangiye ibyo bintu. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo ukuri kumenagura inyigisho z'imyuka ni urukingo rw'ibyanditswe byera. Gusoma ijambo ry'Imana unasenga. Ariko uyu munsi wa none dufite abantu benshi bari mu biganza by'abapfumu. Reka tujye mu gitabo cya mbere cya Samweli. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 28 hatubwira umugabo witwa Sawuli. Sawuli yari umwami w'Abisiraheli. Imana ijya kumutoranya, yari yatakaje indogobe z'iwabo agiye kuzishaka. Arangije mu rugendo rwo gushaka indogobe, Imana yishimira ko Sawuli yaba umwami. Sawuli uyu nguyu ndimo kubabwira yaratoranyijwe. Sawuli uyu nguyu ndimo kubabwira yarimitswe, ndetse umunsi umwe ngo umwuka w'Imana yamumanutseho, arangije arahanura nk'abandi. Ariko igihe kiza kugera atangira kutazaza yumva icyo Imana ivuga. Umunsi umwe Samweli aramubwira ati genda untegereze, ntuzagira ikintu ukora ntaraza. Bibiliya zanyu abazisomye, Sawuli ngo yagiye kubona abona abanzi be bamugose. Abonye abanzi bamugose ubwoba buramwica. Ubwoba bumwishe, muzi ikintu yakoze? Yategereje Samweli, arategereza abona arimo aratinda. Ariko mu by'ukuri Samweli ntabwo yari yatinze, ahubwo abantu ngo bari bamushizeho. Arangije yari yabaye umwami, ntabwo yari yabaye umutambyi. Arangije aratamba. Akimara gutamba Samweli araza. Reka njye ikintu mbabwire, mwari muzi ko ibyago iyo bidusumbirije dukora n'ibyo tutagombaga gukora? Byarangiye gute rero? Samweli yaramubwiye ati ibyo bintu wakoze ni amahano, ibi bintu wakoze ni bibi. Ariko Samweli ahindukiye, Sawuli amukurura umwenda kubera ikinyabupfura gike. Umwenda wa Samweli uratatamuka. Samweli arakebuka ati uyu mwenda uciye ntabwo ari umwenda usanzwe. Uko uciye gutyo Imana nawe igukuye ku ngoma. Aho kugira ngo Sawuli asabe Imana imbabazi, afata umwanya abwira Imana ati Imana nahubutse, ndi umunyabyaha ariko nta yandi mahitamo mfite uretse kugwa mu biganza byawe. Ahubwo yahamagaye Samweli aramubwira ati rero ibyabaye byabaye, Imana yo mu ijuru yakize ku ruhande, nta kindi nakora, ariko hari icyo ngiye kugusaba. Tugenda tujya imbere y'abantu ubajijishe, nurangiza unyubahishe. Nubwo Imana yandeka, ariko abantu bo bazakomeze babone ndi umwami, batazamenya ibyabaye. Gukunda icyubahiro cy'abantu ukibagirwa icyubahiro Imana itanga, ngibi ibintu bigiye kubakoraho. Nimugoroba naremba babwiye ngo muri iri teraniro hari abantu bahicaye bateganya kuzakandagira isabato bagakora icyaha cyo kwihandagaza kuri iyi sabato izakurikira. Ariko muri iri teraniro akavuga ati ntabwo nahaguruka, n'ubundi ibintu ndimo kwipangira ni ibyo ngibyo. Igikenya ntabwo cyumva ihoni, nta gikenya kijya cyumva ihoni. Yakomeje kuzaza ayobora, ariko kuva uwo munsi Bibiliya ivuga ngo iki? Murebe mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16. Bibiliya zanyu ziravuga ngo iki?
igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 16 umurongo wa mbere. Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati uzageza he kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isirayeli? Uzuza ihembe ryawe amavuta ngo utume kuri Yesayi w'i Betelehemu. Umurongo wa 14. Ubwo murumva yuko Sawuli Imana imukuye ku ngoma. Umurongo wa 14. Icyo gihe umwuka w'Uwiteka yari yaravuye kuri nde? Kuri Sawuli. Mwuka wera yamuvuyeho, asigara ari umwami w'ibyubahiro, asigara ari umuntu uri aho ngaho. Abantu bakaza bamuhagarara imbere bavuga bati dufite umwami usa neza, umuntu w'umugabo muremure. Ariko ngo kuva umwuka w'Imana yamuvaho yatangiye guhindura gahunda, kujya ku rugamba arabireka kuko ntacyo yari akirwanira, akazaza yibera iwe. Ikindi kintu yakoze nuko yamanitse ikoti yajyaga arwanisha. Murabyibuka yuko igihe Dawidi aza ngo ajye kurwana na Goliyati, Sawuli ikoti yari yaramanitse yararitoye arihereza Dawidi. Kimwe mu bintu bigaragaza yuko umuntu ari mu nzira yo gutuka umwuka wera. Ibintu byose Imana yari yaramuhaye arabyiyambura akabishyira ku ruhande. Gukiranuka, kumva ushaka Imana, gukora umurimo w'Imana, umuntu arabyiyambura akabimanika. Cyokoze mwazaza muganira akakubwira ati ubu nararwanye ntundebe gutya, twaravunitse cyane, igitwe twarabwirije, twashinze amakorari, itorero ry'irunaka buriya amatafari ninjye wayatundaga. Akakubwira ibintu byose ariko bifitanye isano n'ikoti yagize gute? Yamanitse. Ndabizi neza yuko hano imbere yanjye hari abantu benshi bamanitse amakoti, basigaye ku mateka gusa. Sawuli amaze gutuka umwuka wera rero, igihe cyarageze yitegereza Dawidi, abona umwana Dawidi ukuntu arimo kurwana. Dawidi yica Goliyati, abagore bahimba indirimbo. Buriya abadamu ni abahanga cyane, abadamu ni abahanga mu gushimisha no mu guteranya. Bateguye indirimbo ivuga ngo Sawuli yishe ibihumbi, Dawidi yishe inzovu. Iyo ndirimbo rero ngo abagore bari hepfo y'umuhanda abandi ruguru y'umuhanda bagendaga bikiriza ngo Sawuli yumvishe, yumva barimo baragera ku gice kimuvuga bakakivuga gakeya. Umushiha n'umunabi birazamuka. Arangije ati Dawidi ngomba kumwica. Icya mbere yakoze yahamagaye umwana we aramubwira ati wakundanye na Dawidi ko ibyo ushaka byose nzabikora. Umukobwa arangije ati papa n'ubundi nari nsanzwe mukunda. Dawidi baramaza baturumva ufite gahunda kuri iyi nkumi yacu. Dawidi ati nta kibazo. Ku munsi w'ubukwe Sawuli yateganyije abantu bari bwica umukwe we ku buriri. Umugore warangije aramubwira ati rero nubwo unshatse nta sano mfitanye na papa, wowe nibuze ubwenge ca mu idirishya uceho kuko urarara upfuye. Arangije azinga imyenda yishyira ku buriri. Mugira ngo baje kumwica bakamubura? Kuva uwo munsi Dawidi niyatorotse. Abantu umwuka wera yashizemo baba ari abantu bafite akanwa keza ariko ururimi rwabo ruhisha ubugome. Sawuli ageraho aragenda arakomeza ajya guhiga Dawidi. Igihe kiragera Sawuli ahabwa amakuru y'ibihuha. Amaze guhabwa amakuru y'ibihuha aragenda asanga ngo abatambyi bose bari mu ruhande rwa Dawidi. Umujinya uramwica, yica abatambyi b'Imana bose. None se Imana ko yavugiraga mu batambyi ku mabuye abiri bambaraga, Imana ikaba yaravugiraga kuri Samweli, abatambyi barapfuye barashize. Imana yemeye ko na Samweli yipfira arigendera. Sawuli ibibazo biramwegereza, nta batambyi yari kugera kureba kuko yari yarafashe inkota yica abatambyi benshi barenga 70. Kubw'ibyo rero n'umutima nama we wamwemezaga yuko atazasubira aho abatambyi bahagaze. Arangije ashaka Samweli aramubura. Igihe cyarageze mu gice cya 28 umurongo wa 4 kugeza kwa 8 gukomeza kwa 25, Sawuli yashakishije Imana arayishakisha. Nshuti zanjye ndagira mbabwire ngo izi zose ni imbaraga z'imyuka mibi. Umurongo wa 4, Sawuli aherako agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba muri Urimu, haba no mu bahanuzi. Uwiteka yaracecetse. Iyo wihaye gahunda yo gukomeza ibyaha, imigambi yawe yose ikaba ibintu bibi, warangiza ntiwemerere mwuka wera winginga umutima wawe ngo gukoreshe, igihe kiragera ikoti ry'iby'agakiza ukarikuramo. Kuba rero Imana yagutega amatwi nta kintu bimaze, kuko niba wananiye mwuka wera nta n'undi muntu wagira ikintu akumvisha. Sawuli yashatse gusenga, yashatse kwinginga Imana ngo yibaze, Imana iraceceka kuko nawe yari yaracecetse igihe kirekire. Cyagenze gute rero? Yabajije abasirikare be
harababwira ati rero ibintu byakomeye, munshakira umuntu w'umupfumu ushobora gukoresha imbaraga ze akanzurira Samweli kuko ibibazo byandenze. Yagiye ku mupfumu, umupfumu arangije baragiye barajyana, ariko mu kujyana Sawuli byamusabye gukuramo imyambaro y'ubwami, arangije yiyambika imyambaro yo kwiyoberanya, arangije aragenda. Reka mbabwire, nta muntu n'umwe mu bantu mwicaye hano ushobora kujya mu bapfumu atabanje kwiyambura umwenda wera. Ugomba kubanza kwiyambura umwenda wera mu gihe cyose ugiye mu bapfumu, mu gihe cyose ugiye mu bantu basengesha imyuka mibi ariko mu buryo bw'iyobokamana. Bigusaba yuko ibintu by'ubudivu bigabanya. Waba uri umuntu rwose wageragezaga ujya kubona ukabona umuntu ureshya nk'uku ndeshya, yiyambitse ibintu by'ibikoti, hakubisemo ibintu by'ibirineti, imodoka akagenda akayisiga atari kuyisiga, ururimi akaruzanamo urukonjo kandi ataruvugaga, yarangiza akagenda ugasanga yabaye umuntu mugufi kubera kwihinahina ngo atagira umumenya. Umupfumu yaramwitegereje, aramwitegereza, amurebye abona icyo gihagararo. Igihagararo cy'umuntu wigeze amenya Imana ntabwo gisa n'umuntu utarayimenye. No mu kabari hano ruguru muri utu tubari twayo, umuntu wigeze kugera ku ruhimbi iyo asinze asindana indirimbo zo mu gitabo. Nibyo ntabwo ari byo? Uramureba ugahita ubimenya. Uyu muntu Sawuli yari yicaye, aka gakecuru kari agakecuru kari kararokotse, kari agakecuru bari barisha abandi bapfumu, karangije karahunga kajya kuri duwane y'igihugu cya Isiraheli, ariko Satani arakabwira ati gumira ahangaha ntuzabura buha serivisi. Kababwira, Sawuli wari warafashe abapfumu arabica n'abakonikoni n'abashitsikazi, niwe wari ugeze ku rwego rwo gukenera. Reka ngire ikintu mbabwire, abantu mwagiye murwanya ibintu byinshi ndetse abantu mwagiye mupinga ibintu byinshi, nimwe mugiye kubisubiramo mukabishyigikira. Sawuli arangije ageze imbere y'uwo mugore, murongo wa 11 igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 10 igice cya 28 umurongo wa 11. Uwo mugore aramubaza ati nkuzurire nde? Nawe arangije ati nzurira Samweli. Umurongo wa 12. Ariko uwo mugore abonye Samweli atera hejuru n'ijwi rirenga, abaza Sawuli ati umbeshye iki kandi ari wowe Sawuli? Umurongo wa 13. Umwami aramusubiza ati humura mbwira icyo ubonye. Umugore ati mbonye Imana izamuka ive kuzimu. Ariko nagira mbabaza, ubundi Sawuli yari yagiye mu bapfumu ashaka ko haza nde? Yashaka ko haza nde? Umuntu wazamutse, uyu muntu wazamutse yazamutse afite ishusho ya Samweli. Nibyo, yego, yazamutse asa na Samweli neza. Umupfumu abirebye nawe yarikanze aravuga ati ibi bintu n'ubwa mbere mbibonye. Arangije areba Sawuli aramubwira ati kuki wambeshye? Wowe uri Sawuli? Sawuli ati ni icyo ubonye? Umugore arangije ati ntakubeshye, ntabwo ari Samweli uje, ahubwo mbonye Imana izamuka iva hehe? Ikuzimu. Mu magambo make ndagira mbabwire ngo abantu benshi batera umugongo Imana, bakajya mu myuka mibi, bakajya mu bapfumu, bakajya gushaka izindi mbaraga. Satani arizamukira bakabona nimbona nkubone. Nkuko muzi yuko umuntu wagiye mu masengesho aba agomba gusabana n'Imana mu ijambo ryayo, akumva ari kumwe nayo neza neza, ni nako umuntu wagiye kwaka serivisi Satani arizamukira akayiguha. Satani wigize Samweli rero yahise atangira. Sawuli aramubaza ati arasate? Nawe ati ni umusaza uzamutse kandi yiteye igishura. Sawuli amenya ko ari Samweli, arunama yubika amaso ye aramuramya. Aramya nde? Satani. Sawuli wigeze kuramya Imana yapfukamye imbere ya Satani, ariko wambaye ipica yande ya Samweli aramuramya. Mwari muzi ko nta muntu wemererwa kuramya undi? Ijambo ry'Imana riravuga ngo iki? Ibyahishuwe igice cya 19 umurongo wa 10 handitse ngo iki? 19 umurongo wa 10. Nikubitira hasi imbere y'ibirenge bye kumuramya, ariko arambwira ati reka, ndi imbata mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa bene so bafite guhamya kwa Yesu. Imana aba ari ugira gute? Gusenga. Icyambere, nta muntu wemererwa gusenga umuntu nubwo yaba umuhanuzi w'Imana, nta muntu wemererwa kumuramya. Marayika werekaga Yohana
ubuhanuzi bukomeye. Yohana agiye kumupfukamira, marayika aramubwira ati reka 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 wibikora, nanjye ndi mugenzi wawe na mugenzi wa bene so. Imana bari ugira gute? Usenga yonyine. Ariko nagira ngo mbabwire, abantu benshi bajya mu ntebe ya penetensiya. Abantu benshi basigaye bapfukamira abayobozi b'amadini hirya no hino, akakubwira ati pfukama, zana umutwe ngo ukozeho ibiganza, mushyiremo Imana ngo ukuremo shitani. Kandi nibikomeza uko bimeze, n'abavugabutumwa mukunda mugiye gutangira namwe kubasera. Icyabaye nta kindi. Aya magambo arakomeye. Byakomeje gute rero? Nta kindi, Sawuli yabwiwe yuko ari bupfe. Sawuli, Satani yaramubwiye ati ejo nk'iki gihe uzapfa. Arangije nta kindi cyabaye, Sawuli yacitse intege. Yacitse iki? Intege. Reka njye ikintu mbabwire, mwari muzi yuko umuntu yagiye mu misengero ipfuye, cyangwa umuntu akajya mu bapfumu, cyangwa akajya mu bakonikoni, cyangwa akajya mu myuka mibi, mwari muzi yuko uko agenda bibamo cyane aho kugira ngo abone igisubizo, niko arushaho gucika iki? Intege. Noneho umupfumu amurebye abona Sawuli agiye kugwa aho hantu, umupfumu arangije aramubwira ati mbabarira udapfira aha, abaga ihene, ibiryo bya nyuma. Mu gihe Dawidi ibiryo bya nyuma yariye, Sawuli amuhiga. Ibiryo bya nyuma Dawidi yariye, Sawuli amuhiga, yabiriye mu buturo bwe, yaraje arya imitsima. Ariko ibiryo bya nyuma Sawuli yariye ni ihene y'umupfumu. Amaherezo y'abantu ahora ari mabi iyo batiyeguriye Imana. Sawuli byagenze gute? Yagiye ku rugamba, abona ibintu birakomeye, yinginga umuntu ati ngwino unyice, umuntu aranga. Byarangiye Sawuli bamuciye umutwe, umutwe we, umurambo we baragenda bawumanika mu kindi gihugu. Ubuzima bwe burangira gutyo. Ngiyi ingaruka yo kujya mu bintu by'imyuka mibi. None uyu Satani wisize ipica ya Samweli, ese ibyo bintu imbere yacu hano birahari? Yego rwose. Ni igiki kigiye kuba mbere yuko Kristo agaruka? Dore ikintu kizaba. Inyandiko z'ibanze, mutega amatwi, inyandiko z'ibanze, paje ya 89. Paje ya 89 ni mu cyigisho cyitwa ubusobanuro. Paje ya 89 baranditse ngo nabonye ko ubuyobe bwo gutwara intekerezo z'abantu bugenda butera imbere cyane, kandi ko biramutse bishobotse bwayobya n'abatoranyijwe, Satani azagira ubushobozi bwo kuzana imbere yacu ishusho ifite igihagararo kimeze rwose n'icyabo mu miryango yacu cyangwa inshuti zacu zasinziriye muri Yesu. Bizakorwa kugira ngo bigaragare nk'aho izo nshuti zacu arizo ziri imbere yacu. Amagambo twari tumenyereye zavugaga zikiriho azavugwa, kandi ijwi bari bafite bakiriho naryo rizumvikana mu matwi yacu. Ibi byose bizaberaho kuyobya abera no kubagusha mu mutego wo kwizera ubwo bushukanyi. Mama, iki kintu uracyumvise? Satani azazana amapica y'abavandimwe bacu, ababyeyi bacu, bakuru bacu, barumuna bacu, ba papa wacu na ba mama wacu, babandi bakundaga Imana bagasinzira. Uzaza ujya kumva wumva uramurose, nujya kubona ubone mu nzu abadayimoni bigizewe neza, harahagaze guhagaze imbere, arakubwiye ati komera, niteguye kugufasha, ibibazo ufite ibi n'ibi nzagufasha. Ariko ni iki kizatuma Satani abwira abadayimoni kwiyambika ipica y'abavandimwe bacu twagiraga, abavandimwe bacu twakundaga bavuye muri uyu mubiri? Satani azaba agendereye iki kugira ngo abazure? Hasi baranditse ngo iyo myuka, nabonye ko abera bagomba gusobanukirwa byimbitse ukuri kw'iki gihe, kandi bizaba ngombwa ko uku kuri bagukomeraho bagukuye mu byanditswe. Bagomba gusobanukirwa n'uko abapfuye bamera, kuko imyuka y'abadayimoni izabiyereka ikababwira ko ari abavandimwe n'inshuti zabo. Iyo myuka izababwira ko isabato yahinduwe, kandi ibabwire n'izindi nyigisho zitari mu byanditswe. Abo badayimoni bazakora ibyo byose, ibyo bashoboye byose, kugira ngo batere abantu kubakunda no kubagirira impuhwe, kandi bazakorera ibitangaza imbere yabo kugira ngo bihamye ibyo bavugaga. Hazaba hagenderewe ikintu kimwe. Uyu munsi ibi bintu mbisomya ubimenye, kandi yuko nta kintu Imana ijya ivuga ngo kigire gute, gihere.
reka mbabwire twatangiye kugira abizera basigaye bagenda akajya ku gituro hashize ukwezi umuntu wapfuye akahacana amabuji yarangiza akaharyama akazana abantu bagakoropa amakaro bakahatera ibintu bya parufe bihumura kandi ubwo n'umukirisitu wacu yarangiza akahifotoreza yarangiza agahita atanga ururabyo rwanditseho ngo turagukumbuye. Nongere mbibabwire bantu b'igitwe imbere y'Imana mubimenye imyuka mibi umuntu yiyeguriye agwa mu mutego. Bibiri iravuga ngo abantu b'Imana iyo bapfuye yego hayirwa bapfa bapfira hehe? Umwuka avuga ngo iki? Kuko imirimo yabo ijyanye n'abigize gute ibakurikiye. Kandi mbere y'uko abantu bajya mu ijuru bazima, abantu ba mbere bazabanza kubona Kristo nabaki? Abantu bari barapfuye bazabanza bagere gute bazuke. Ninde wigeze ababwira undi muzuko? Iki kintu ndabinginze cyane, ndabinginze cyane. Ejo bundi nabonye kuri televiziyo imwe hano mu Rwanda umukecuru arangije aravuga tumva rero mfite agahinda nabuze abantu banjye inshuti zanjye. Nibyo koko twabuze abavandimwe bacu, twabuze inshuti twakundaga, ariko uwo mubyeyi yaravuze ngo njya ngira amahirwe nkajya kumva nkabona baraje baransuhuje nicaye mu nzu bakambwira bati urugamba nururiho wenyine humura tukuri hafi kandi tuzagufasha. Ndagira ngo mbabaze mukurikije iki cyigisho uyu mubyeyi n'abantu be koko abona? Ese hari umuzuko waba warabaye ntitumenye? Ntabwo ari abantu be, Satani arashaka gufatirana uwo mubyeyi. Hari amagambo akomeye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Imyuka mibi irakora cyane. Mwari muzi ko imyuka mibi igeze ku rwego rwo kuza mu materaniro? Ibyakozwe n'intumwa igice cya 16 umukobwa utewe na dayimoni akizwa. Bukeye tujya aho basengera duhura n'umuja uragura utewe na dayimoni yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu. Mu magambo make uyu mukobwa bari baramushyizemo ibintu by'abadayimoni kugira ngo ajye yungukira bashebuja yakoreraga. Ndabinginze, hari abantu benshi basigaye bajya gukorera abantu batazi aho bagiye gukorera. Wajya kona ukabona nyoko buja gushyizemo imyuka mibi kandi ko kukazagumaho. Umurongo wa 17 uwo mukobwa uwo akurikira Paulo natwe arasakuza ati aba bantu n'abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwiriza inzira y'agakiza iminsi myinshi. Agumya kubigenza atyo. Uyu mukobwa yagendaga inyuma y'intumwa. Abadayimoni baramubwiye bati wewe ugende inyuma y'intumwa ntukazirwanye ahubwo ujye uzishyigikira. Abadayimoni babaga bari muri uwo mukobwa bavuga n'ukuri uyu muntu aravuga inzira y'agakiza mu mwumvire. Aba bantu n'abantu b'Imana mu bumvire rwose. Bantu mutega amatwi, aba bantu barimo kubabwiriza inzira y'agakiza mu bumvire n'abantu b'Imana. Bikomeza gutyo. Igihe kimwe Paulo arasenga, asenze Imana iramubwira ngo ntabwo ari intumwa nakoherereje, bariya ni abakozi ba Satani. Uriya mukobwa arimo abadayimoni. Bibiliya iravuga ngo ariko Paulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo. Amuvamo muri ako kanya. Amen. Ndagira mbabwire ngo abadayimoni basigaye bagenda inyuma y'ababwiriza bakababwira bati mukomere, nimwe mwenyine muzi ibintu, komereza aho ngaho, uri umusitari wowe, uri umubwiriza internationali. Umva utabwirije abantu nta nundi wababwiriza. Umubwiriza akazaza yakira abamama bamuhobera, komerezaho, uri umuntu w'umusitari cyane turakwemera. Wajya kona ukabona umugabo araje, uri umuntu nemera cyane, buriya nta wundi muntu ujya umfasha uretse wowe gusa. Hari igihe abadayimoni bavuga n'inyuma y'amakorari ntabimenye. Korari yanyeze kuririmba ariko sha udahari yaseba rwose. Ubu nawe uzicare rimwe wange kuririmba noneho urebe iyo korari urebe ko bigondera indirimbo ntabwo bayishobora. Nibwo uzajya kubona ubona umuririmbyi korari iravuze ngo tuzaririmba ejo, narangiza ahita ababwira sinzaba marisori natse uruhushya
korari ivuga iti nta kundi. Nimujya kubona mubona yicaye nk'ariya ategereje kumva ko indirimbo igira gute ibananira, ni abadayimoni baba bamugiye inyuma bamwumvisha ko ari we wakiza ibintu. Umuntu akikora, itorero ryanyu ninjye ndigize, intara yanyu ninjye nyifashije, ndashaka kwimana icya 10 kugira ngo pastor bamwirukane, buriya ninjye mufashe hano. Abo ni abadayimoni bumvisha umuntu yuko ari we ushoboye ibintu. Imyuka mibi rero isigaye ishobora no kwinjira mu ivugabutumwa kandi yarangiza ikongorera abantu, bigatuma abantu bishyira hejuru, kandi biravuga ngo bishyira hejuru azacishwa bugufi. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi wa none Imana yacu ifite ikintu kidasanzwe yifuza gukora mu buzima bwanyu. Igitabo nkunda cyane cyitwa Abahanuzi n'Abami, harimo umwami umwe. Uyu mwami yitwaga Ahaziya, kandi abantu benshi bari hano bameze nka Ahaziya. Ahaziya yari umwana ukomoka mu muryango wa Ahabu. Mu magambo make, Ahabu yari afite umugore witwa Yezereli. Mwahise mubyumvamo ibintu by'inyigisho z'ibinyoma, mwahise mubyumvamo ibintu byo gutandukira, ibintu byo kurwanya Imana n'inzu yayo. Uyu mwami rero witwa Ahaziya, paje y'133 mu cyigisho cya 16 Abahanuzi n'Abami baranditse ngo Ahaziya yahanutse mu idirishya ry'insobekerane ry'icyumba cye cyo hejuru, maze arakomereka bikomeye. Yahanutse mu cyumba cyo hejuru. Harya nta cyigisho twize cyo kuguma mu cyumba cyo hejuru? Yego, yego. Ahanutse mu cyumba cyo hejuru rero, ibyanditswe byera bitubwira yuko yakubyitako. Akubyitako mu gihe cye nta muntu n'umwe wari warahanutse ngo akubitako akire. Nta muntu wavuraga imvune y'itako. Iyo wavunikaga itako wategerezaga nyine uruje. Arangije agira ikibazo gikomeye, agize ubwoba bw'ibishobora kuzamubaho, yohereza bamwe mu bagaragu be kujya kumuraguriza Balizebubi, ikigirwamana cyahitwa Ekuroni, ngo bamenye niba azakira cyangwa atazakira. Abantu bizeraga ko ikigirwamana cya Ekuroni gishobora gutanga amakuru yerekeye iby'ahazaza kibinyujije mu batambyi bacyo. Iki kigirwamana cyo mu Ekuroni wageragayo kikakubwira ibintu bizakubaho mu myaka 3. Wowe mu mwaka utaha bizakugendekera gutya. Wowe iyi ndwara urwaye uzayirwara imyaka iyi n'iyi, ariko nyuma yaho bizarangira upfuye. Wowe mu myaka 3 cyangwa 4 bizakugendekera gutya na gutya. Balizebubi, ikigirwamana cyo mu Ekuroni, cyari gifite ubushobozi bwo kubwira abantu bizababaho. None uyu munsi wa none urimo urakubitana n'umuntu, Yesu ashimwe ahimbazwe. Mama, ko nkureba mu mezi 6 wagize ikibazo. Ndabona wagize ikibazo. Ndabona hari umuyaga uri hagati yawe n'umugabo wawe, umuyaga wikaraga uzamura ivumbi ryinshi, kandi ndimo ndakubona urimo gushaka kureba umugabo ntumubone. Umumama agahita avuga ati ibyo bintu ni ibiki? Nyine wowe genda, nibiramuka bibaye uzaza undebe. Nimero zanjye ngizi nunyenera uzambwira. Ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwa kane, ukwezi kwa gatanu, ukwezi kwa gatandatu wajya kubona ukabona umugabo asigaza hekenya amenyo. Ikikubwira ko aje no gutera imigeri amasafuriya ari mu nzira, yarangiza agahekenya amenyo. Umumama agahita kubita agatima, harya yashize amezi angahe? 6. Ya umuntu w'Imana yarabimbwiye sinabyemera. Telefone akayifata, no mama, ni wa mumama mwahuye hano ku muhanda, uranyibuka? Ndakwibutse wowe, wa undi nahaye amezi 6. Yego rwose ninjye. Ibintu wavuze byabaye rero. Shaka 30 bishyire kuri no mobile money, ufate igitambaro cyo mu mutwe n'igitenge kimwe n'inkweto ngufi, indende nuzizana ntago Imana izagusubiza. Uzi wanje ngusengere tuhindure dosiye yose Imana yari yarabinyeretse. Ubu dufite abadivanisiti barimo kurya imiti y'Ibabuloni bicaye aha. Dufite abadivanisiti bategereje amasezerano yo mu bapfumu. Dufite abadivanisiti bicaye aha ngaha bafite icyizere cy'amasezerano babwiwe n'abantu batemera Imana n'ijambo ryayo. Muzagusha ishyano, muzisanga mu biganza by'Imana yitwa Balizebubi, ikigirwamana cya Ekuroni, kuko cyavugaga ibizaba ku muntu kandi bikaba. Hano
iki gitabo baranditse ngo abantu batabarika bajyaga kukiraguzaho, ariko iby'ahazaza byahavugirwaga n'amakuru yahatangirwaga byabaga mu by'ukuri biturutse ku mwami w'umwijima ari we Satani. Satani rero aza ahazaza h'abakobwa bari ahangaha, ko Satani akoresha imibare itandukanye. Haricara akavuga ati ngewe ngeneralije, uyu mukobwa akundanye n'abahungu batatu, umwe anywa urumogi, uwundi ni umujura, uwundi ni umusambanyi wo ku rusengero. Uyu mukobwa ntabwo ajya yumvira iwabo, ntashobora gutega nyina amatwi. Uyu mukobwa kandi ntashobora kujya gusenga ngo amenye yuko ubuzima bwe buri mu kaga. Kubw'ibyo rero ubwo uyu mukobwa akundanye n'abantu batatu, byanga byakunda mu mezi 6, uyu mukobwa abadayimoni bazamugusha mu cyaha cy'ubusambanyi, kandi namara gutwara inda azayikuramo, kuko uriya muhungu w'umusambanyi witwa kanaka azamugira inama bayikuremo. Satani yarangiza probability yawe akayishyira hariya. Icyo ukora ni iki rero? Ni ukugendera mu murongo Satani yaguciriye. Ibyo bintu bikurwaho gusa no kwiyegurira Imana no kwiyiriza ubusa no gusenga, ibyo byonyine. Barizebubi, imyuka mibi. Twabonye yuko imyuka mibi icumbitse Byashoboye 18. Imyuka mibi icumbitse muri Babuloni, kandi Babuloni ni amadini yose yanze ijambo ry'Imana no kwemerera Kristo ngo yabere umugabo. Ni amadini asambana n'imyuka mibi, ibintu by'ubupfumu, agasambana n'ibintu bya politike, yarangiza agafata Bibiliya akayicurika kugira ngo bihuze n'inyigisho yihimbiye. None uyu munsi wa none abantu bacanganyukiwe. Akira aya mavuta, iyo uyisize mu maso, umugabo wajyaga gucira mu maso arakureba akazaza gusoma. Iri taka twazanye turikuye muri Isiraheli, iyo uripfukamyeho wahombye ufite kredi ya banke, Imana yo mu Isiraheli yafashije wa mukecuru wari urimo ideni, ihita ibikemura banke ukishyura ukubaka n'inzu. Sema amina. Umuntu agahita agurisha udufaranga twose yarasigaranye, akajya i Kigali, hari idini riri hari iwacu i Kigali, barakujyana bakakwinjiza mu cyumba bakakwereka ahantu basutse itaka bayoye muri Isiraheli, ngo umuntu uri hejuru y'iryo taka ngo abari muri Isiraheli neza Imana ibimwumva. Wakubwira abantu bari aha bafite ibyo kujundika. Hano hari abantu bafite ibintu baziritse ku bitenge, hano hari abantu bafite imiti, bafite ibintu babarasaze, hari abantu basigaranye amadayimoni yo kwa ba nyirakuru bicaye aha. Reka nongere mbabwire, Bibiliya yavuga ngo uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, namwe ntimuzagubwa neza. Ariko urukundo rw'Imana yacu ruratangaje. Hari amagambo nasomye akomeye. Imyuka mibi ntabwo yagarukiye aho. Mu gitabo cy'intambara ikomeye paje 390 batubwira yuko imyuka mibi yinjiriye mu rugi rwo kudapfa kwa roho. Iyi nyigisho yakomotse bwa mbere mu bucurabwenge bw'idini ya gipagani, kandi mu gihe cy'umwijima iyi nyigisho yinjijwe mu nyigisho za gikirisitu. Niyo mpamvu Kiliziya yisanze ifite ibintu bitava muri Bibiliya. Kujya gusabira umuntu misa kugira ngo Imana imwimure, inyigisho ya purigatori nta hantu iboneka muri Bibiliya. Intambara ikomeye paje 135. Ubu protestani bugitangira se byo mu kinyejana cya 16. Ubu protestani aya madini yacu ya kirokora atangira muri icyo kinyejana cya 16. Imyuka mibi naho yarinjiye. Ese nk'uko imyuka mibi tubonye yinjiye muri Kiliziya, ubu protestani buje imyuka mibi nabwo yarinjiye? Yego rwose. Paje 135. Abayobozi b'izo nyigisho z'imyuka bagiye i Wittenberg, maze ibyo bavugaga babibwira Melanchthon na bagenzi be. Baravuze bati Imana yadutumye kwigisha abantu. Ngo Martin Luther yaramaze gukura abantu muri Kiliziya abajyanye biswa abaprotestani, arangije arababwira ngo Bibiliya yonyine nta kindi kintu, sola scriptura. Barangije baravuga bati sawa. Barangije abantu umunsi umwe baramuhamagara bati rero hari abantu baje bagushaka. N'abantu bameze gute? N'abantu bavuga ko bafite umwuka w'Imana, n'abantu bavuga ko badasanzwe, reka mbazane. Aba bantu baraje rero babwira Melanchthon na bagenzi be, baravuze bati Imana yadutumye kwigisha abantu, twaganiriye n'Uhoraho, tuzi bizaba. Mu magambo make turi intumwa n'abahanuzi,
kandi turabimenyesha na Luteri. Abagorozi baratangaye kandi bagwa mu rujijo, bari bahuye n'ikintu batigeze bahura nacyo, bayoberwa icyo bakora. Melanchthon, inshuti ya Martin Luther, yaravuze ati aba bantu barimo imyuka idasanzwe. Ariko se n'imyuka ki? Imyuka igize gute? Idasanzwe. Abadivanisi bajya gutangira cyagenze gute? Ntambara ikomeye page 286. Abadivanisi bajya gutangira nabo mu gihe cya William Miller, igihe ubudivanisi bwari butangiye gushibuka, imyuka mibi yashatse uburyo yaza kugira ngo yinjirire imisengere yacu. Kandi nagira ngo mbabwire, abantu benshi barimo barisaga mu biganza bya Satani, akabatitiza, akabatenguza, akabaha amayerekwa, akanabemeza yuko bababariwe, kuko twabonye ko mu nyigisho imyuka mibi igira n'inyigisho kwihanigize gute irimo, n'inyigisho kubabarirwa irimo. Ujya kubona ukabona umuntu haracyari umuntu w'umupyesi, n'umuntu w'umwesikoro, ariko yarangiza akakubwira ati ubu mu ijuru bafite izina banyise. Bakwise izina gute mu isi, izina ryawe utararihanaguraho amanyanga? Page 286 mu ntambara ikomeye baranditse ngo hariho, uyu ni William Miller wabivuze. William Miller yaravuze ati hariho imyuka myinshi yadutse ku isi, kandi dusabwa kugenzura imyuka, umwuka wose utadutera kubaho twirinda. Uwo ninde? William Miller watangije imyizerere ya kidivanisiti. Uyu yaravuze ati rero mwitonde, imyuka yabaye myinshi. Kubw'ibyo rero umwuka wose utadutera kubaho twirinda, umwuka utadutera kubaho dukiranuka kandi twubaha Imana muri iyi si ya none, ntabwo ari umwuka wa Kristo. Nemera rwose ntashidikanya ko Satani akorera byinshi mu buryo budasanzwe muri ayo matsinda y'inzaduka. Amatsinda y'iki? Y'inzaduka. Aya magambo muyahige mu ntambara ikomeye page 286. Icyo nashakaga kubabwira muri iki cyigisho, ntabwo amatsinda yose ari mabi, ariko mujye mugira amakenga mu gihe hadutse amatsinda y'inzaduka. Hano bakakubwira bati umuntu twaraye tubonye Yesu abambye, hano bakakubwira bati Imana yatubwiye isaha n'itariki Yesu azazaho. Itsinda riri hariya ryo rikakubwira riti twaraye tugeze mu ijuru, ndetse twandikwa mu gitabo duhari tusinye imbere y'amazina yacu. Irindi tsinda rikakubwira riti twebwe umuntu uje iwacu iminsi 3 abatsindishirijwe, abababariwe, kandi ahawe ubwiza. Ayo matsinda William Miller yaravuze ngo sinshidikanya yuko umwanzi Satani arimo gukora muri aya matsinda y'inzaduka. Ntabwo mvuze ko amatsinda yose ari mabi, ariko mujye mwitondera gusa cyane umwaduko w'amatsinda. Hari ikintu gikomeye cyane nifuza ko musoma, urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4 murongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo iki? Ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Imyuka ntabwo izakora ibitangaza gusa, ahubwo izazana inyigisho za kidayimoni, kandi izi nyigisho za kidayimoni abantu bazisanga barasubiye mu byaha bari bararetse. Ku musozo w'iki cyigisho, igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 6 murongo wa 2. Kugira ngo tuneshe iyi myuka mibi, turasabwa kubana n'Imana, turasabwa gusenga, turasabwa kutizera umuntu uwo ari we wese, kuko uri murizera umuntu ukisanga yaguhuje n'imyuka mibi. Turasabwa gusaba Imana ikadufata mu kiganza, kandi abadayimoni bagiye gukora ibintu bikomeye baciye mu myuka ikora ibitangaza, ndetse baciye no mu nyigisho za kidayimoni. Abantu benshi bagiye kwandura kandi babe babi. Ariko byahishuwe igice cya 6 murongo wa 2, ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto, ahabwa ikamba, nuko agenda anesha, kandi ngo ahora anesha. Amen. Ndasaba yuko Imana iguha kunesha ubwoba nk'ubwa Sawuli. Ndasaba Imana yuko iguha kunesha kwiheba nk'uko Ahaziya yagize. Ndasaba Imana yuko iguha imbaraga zo kwiringira yuko na nyuma ya Zeri ifite ubushobozi bwo gukora.
mu gihe abana bakurwaranye, mu gihe umugore yakurembanye, mu gihe umugabo byanze, mu gihe bizinesi byanze n'ahazaza hawe ukabona urahabuze, hari ibyiringiro ugomba gukora. Ni iki cyakurinda? Ni hehe warindirwa? Yohana igice cya 10, murebe muri Bibiliya zanyu, Yohana igice cya 17 umurongo wa 11. Nje sinkiri mu isi, ariko bo bari mu isi, naho njyewe ndaza kuri wowe Data wera, ubarindire mu izina ryawe wampaye, ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Amen. Nkiri kumwe nabo nabarindiraga mu izina ryawe wampaye, narabarinze, muri bo nta muntu wabuze ngo arimbuke keretse umwana wo kurimbuka ngo ibyanditswe bisohore. Uvuga ngo nari narapfapfanye, Satani yanteye ubwoba, mu burwayi, mu bigeragezo, mu bukene, mu ntambara, mu bintu byinshi nagiye ncamo, nagiye nca mu matsinda atandukanye yuzuye ubuyobe, nagiye nca mu nyigisho mbi, nagiye nca ahantu bakora ibitangaza kandi nyuma yaho nkabibona ko ari Satani wari urimo kwikorera. Nagiye nandura, Satani akanteza ubwoba, nagiye mpura n'ibibazo byinshi, ariko Mwami Yesu, ubwo uvuze yuko abazarokoka ari abarindiwe mu izina ryawe, ndakwinginze Mwami Yesu, nguhaye ubuzima bwanjye burindirwe muri wowe mu izina rya Yesu.